Yes, twongeye kubasuhuza, twongeye kubifuriza igitondo cyiza, igitondo rata cy'umugisha kuri mwe mwese abakunzi ba Eugene Official, aho mudukurikiye muherereye, mudukurikiye muri ku mugabane wa Afrika ndetse namwe mudukurikiye muri ku mugabane w'u Burayi, abadukurikiye muri ku mugabane wa Amerika ndetse n'ahandi mwese. Reka tubabwire ngo ikaze muri aya makuru yacu muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatatu itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu, tugeze rero mu mwaka wa 2026, aho rero tugarutse muri iki gitondo kugira ngo n'ubundi tubagezeho update na makuru agezweho nk'ibisanzwe. Murabizi ko rwose tuba tugenda tugaruka hano muri aka karere k'ibiyaga bigari, ariko by'umwihariko tukibanda hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri aya makuru yacu rero reka wenda mbere ko tuyinjiramo tubanze tubagezeho zimwe mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize ikiganiro cyangwa se amakuru yacu, hanyuma ubundi twinjire mu makuru mu buryo burambuye muzi ibyo tugiye kugenda tugarukaho. Muri iki kiganiro cyacu n'ubundi turaza guhamagara umutaramu wacu rwose mu minota ya mbere aduhe update, atubwire uko biramutse hano muri uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bice bya za Masisi, ari naho anaherereye, atwumve uko biramutse byifashe nyuma y'uko ariko we nukuri buriya ntekereza ko akaruta kandi karakamira pe. Igihe nari narahereye mvuga ni ba makasike nibo bakenewe hariya kugira ngo bakubite ziriya mu by'ukuri special force hure n'iriya special force ya hibu yongere yibuka ukuntu ba makasike bakora. Ndashima rwose, nongeye gusubiramo rwose mu 23 buryo babikozemo ejo, akazi bakagakora. Akazi hibu yari imaze hafi iminsi nikora, bo bagakoze mu masaha 2 mu by'ukuri, amasaha 2-3 gutyo. Abasore baberetse ko mu by'ukuri hejuru y'inkoko burya ngo hari dendo, akaruta kandi rwose karakamira. Niko baberetse rwose, baberetse ko nubwo bitoje ariko hari tuntu hatitoje. Hanyuma rero iyi special force y'abama kasike ikomeje kwereka mu by'ukuri Kinshasa ko hari icyo bagomba kujya kwigisha, hari icyo batarigisha iki gisirikare cyabo cy'abana konda ndetse n'amahibu, kandi byigaragaje. Nababwiye sitori y'ukuntu bumvishe ngo bama kasike barahageze, mu by'ukuri ngo bahise bafunyamo barabindura barabatoya, niba ari babandi baje bo ababo rwose badakangwa ni kompro, badakangwa niki usibye gufunyamo nta kindi. Uduce twose batugaruje. Njyewe ndababwiza ukuri, ntago ndi baba oya, ntabwo ndi babandi bigenda gutya kaza n'ubundi ameze ari gukoma amashi iki niki. Oya, njyewe mbabwira ibintu bihari, mbabwira ibintu bihari n'ukuri. Uduce twose batugaruje. Nimbabwira nti M23 byagenze gutya nuko babiri, ntago nzafata ibara ry'umweru ngo ngite umukara, ntabwo nzafata umutuku ngo ngite umweru. No, ubu tuvugana yo 23 yakoze agatendo, yakubise cyitwa Wazarendo, yazihihibanyije abitwa bamutayomba ngo barashwe rwose, ngo amatusasu ngo arabahusha siga batwitse, bari kubomorera iyo mu mashamba. Kwanza rekanze umuhungu wacu agiye kuza abitubwire hano mu by'ukuri muri iki kiganiro, cyangwa se tugiye kumuha umwanya aze kugenda bitubwira ari muri ibyo bice. Hanyuma ikindi tugiye kugarukaho, nari nababwiye nti Kinshasa ishobora kuza kwifashisha indwara iyi ndwara ya Ebola hano mu mujyi cyangwa se muri bice biri kugenzurwa na M23 kugira ngo bongere babigarukemo. Ndivuze bukeye mu gitondo nibwo Patrick Muyaya yahise atangaza muri bwa buryo, murabizi ko buri gihe bahora bavuga ngo ni ingabo z'u Rwanda ziri hariya, kwiyumvisha ko ari mu Ventura byarabananiye. Mu by'ukuri bwaki yasohora itangazo aravuga ati kugira ngo tubafashe kugira ngo ibintu bigende neza, ngo turasaba ingabo z'u Rwanda ngo zive mu mujyi wa Goma, ngo kugira ngo tujye ngo Minisitiri w'ubuzima agereyo noneho ngagira ikintu afasha abaturage hariya. Mu by'ukuri ubwo urumva nubwo yaraje muri iyo contest, urumva aho yaganishaga no kugira ngo M23 ive muri ibyo bice. Ariko nyine urabizi kubera kubakubitika bababaza kugira ngo badaseba, ngo bigaragare ko bahora bakubitwa n'uyu mutwe, bo baravuga ngo n'u Rwanda nibyo bintu bahora bivugaho, nubwo u Rwanda rudahwema buri munsi rwose kubabwira ko ibyo bintu ari ukuruharabika. So
Ubura tuvugana inkuru nziza hano mu mujyi wa Goma, inkuru nziza ku batuye cyangwa se ku baturage bari muri bice bya hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biri kugenzurwa na M23. Ubu tuvugana byamaze kwemezwaho OMS iki kibazo amaze kuba ikiyinjiriramo, bivuze ngo bagiye gutangira guhangana n'iki cyorezo cya Ebola ndetse bafatanyije na M23, aho ndetse none byo vanga ikibuga cy'indege ngo kirafungurwa n'iki turaje tubabwira ahantu imiti igiye kuzajya icishwa cyangwa se ibikoresho byo kuyihasha aho bigiye kuzajya bicishwa. Mu by'ukuri amakuru tugiye kubagezaho ikiganiro cyacu naho gishingiye n'andi makuru yandi ari mu karere k'ibiyaga bigari, ariko ndagira ngo mbabwire ko ibintu byatangiye kugenda bicayuka, irondo ryatangiye kugenda ryivangura n'abajura nk'uko biri kugenda bigaragara. Reka tubanze dutumikira badutumye mu gihe mu gikora kuri iki kiganiro, ubundi nze sasa nikore mu mitana nibwira batanazi, ubundi muve kuri babana mu by'ukuri babaza bafikinata mu makuru babatazi ibyo bari byo. Twe turatwika mu by'ukuri turatwika. Reka tuze sasa mu kanya gato hashe, reka tuze tuhatwike hashe hongere hakongoke. None sasa murabizi ko turi best in the best, abeza mu beza turabambere tukanikurikira. By the way, reka tuze duhite dukomeza n'amakuru mu buryo burambuye. Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produits z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produits zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twahagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL. Mu gihe cy'iminsi 7 gusa imiti bayamaze kubageraho. Ku bari mu Rwanda ku Gisenyi ni ku muhanda w'amadepo ibumoso umanukiye kwa Kraveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents hakurya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale do Goma hafi ya Rompwe umuryango wa kabiri aho bisi zisohokera. Turabibutsa yuko Goma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy, imiti ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Sasa reka twinjire mu makuru yacu mu buryo burambuye nk'ibisanzwe. Tayari twamaze kuba tugera ku kibuga cy'imirwano, aho rero ibintu rwose biri kubera. Ndavuga rero ibiri kuba kuri hano kuri mu bice bya za Masisi, muri axe ya Masisi, nkuko twe tumaze kwibasezeranya rero tayari twamaze kuba twakira umutaramo wacu uri muri biriya bice. Ni siko rero niho n'ubundi twasoreje nimugoroba tubwira ko ahantu mu Ventura ko nakubwiye nimugoroba. Yego, naracyari kuri musozi wa Bumba, zari nazo zihagarariye hataga mu Rwanda najya ku difference ku mashuri. Wazareno zihagarariye ahagana he? Muri Rwanda na ku mashuri munsi difference yari ya guverinoma. Munsi ya difference yari ya guverinoma. Ubu ngubu irimo nde? Irimo Wazarendo najya ku mashuri ahantu bita abahazi bareta bamenya kuri Rwanda na ku mashuri. Naho bari Wazarendo kugera muri Rukiyepfo. Nayi nkabamagaze ubu tuvugana nkabanabyukiye ahantu bita mu Kinanyana. Mu Kinanyana naho M23 nayo yagare afite ku mashuri ko mu Kinanyana kuba diveniho turi n'ubu ariko ngende hepfo gake yabo. Ako nawe wariyemeje. Aho yashinze ibirindiro nawe wahashinze amatako. Kabisa no kujya kureba ko nawati abanyamuryango umuntu ababyutse ajya kureba kuntu baramutse nabo. Hanyuma se ukurikije uko uri kubona impande zombi, haba ku ruhande rwa M23 ari narwo rwose numva uri kubuhagaranye narwo umwuka bari guhumeka, ese ni ba makaske cyangwa baravanze ukuru? Ni ba makaske kuko urebye baravanze ariko benshi barimo ni ba makaske. Bamwe bakora akazi ku buryo batatu bakora akazi ukagira ngo ni batayi gakoze.
Yes, bafite amakasi kamwe ari utuye kutere bitari kujya basinga zahendu zabo bazigakenguza n'imbwa ziri gushaka inyama. Iyo bayita ruhashabanzi, zo kasike bazita ruhashabanzi. None se umwuka bari bafite barimo guhumeka, barahumeka umwuka wo kuba bakomeza kwa divansinga, cyangwa babyutse bafura amasogisi boza bahanagura na bote rwose nk'abatari buje mu kazi, cyangwa se nk'abatari bwongere gutibikana izo wazarendo muri iki gitondo? Urebye movement ya M23 iyo iri kurwana ishaka, mbese nta n'ikibazo ifite hano, uburyo ihagaze neza. Wazarendo zo mwako gace zirimo bari kujya bakebuza, mbese nabo bafite ubwoba kuko isaha n'isaha wakumva n'ubu ngubu tuvugana rurambikanye n'abakabavana naho bari. Abazarendo bakabiruko naho bari bakahabavana. Ingo pe kuko urabona uri imbere no bitaga Mangara na Delta niyo bafunze aho ngaho, nabo kuri isaha nabo bahita babirukaho bakabamanura hasi bajyana muri hasi muri za hasi muri za warikari. None se ko naherutse ko numvishe hari story none ejo numvishe ko aba ba makasike bamanutse bashaka ngo gufata abo bagabo imbumbe, utafashwe ari muzima gafatwa ari umurambo bakamutora ari umurambo. Muri abo bagabo bari bayoboye urugamba aho ngo babazarendo nta numwe rwose bararinyuzamo cyangwa ngo bamufate imbumbe. Abo gupfa bari gupfa naho mateka yo nayo pe, kuko urebye uburyo bari kwirukana ni nk'imihambo z'izuba. Wagira bafite muri wagira harimo umuntu ujya uri kubahamagara kamwe ati mu makasike baraje amakasike bakagenda nk'imihambo z'izuba, ukajya wumva bari kurasira nyo hakurya mu misozi. Bari kurasa umugenda M23 ariko agenda gusa iri gufata iri kuhagera ariko hambara ko bakimara gufata buri ba makasike ntabwo bari bamenye babara uko defense banyumva 10 basanze atari. Rero bakavuga ati ngo ba makasike bari kubatinya ku rwego hejuru. Hari umutarama wambwira Gasiroga bakoreshaga bagiye kugengwa babumvisha ko ba makasike bahageze, akabati hangariya moto atishiramo ati tegura amatushiremo rwose karibira ubundi twigendere. Ubwo rero Gana munyamakuru nta nicyo bimeze kabisa, uko urebye M23 na n'ubu bari kwitembera mu mungi ndi hano bukinanye na bamwe turi gutemberana hamwe, nta kibazo bari kuduhumuriza bati nta kibazo. Abaturage bo batashe mu Rwanda aho ngaho undi mu bukinanye na benshi barayo naho nara mu rugo kurumba naho baraye no ku Gasenyi, ukumva umutekano ni wose kabisa twebwe. Hano hakigora kuko abaturage bijya ku Mutobo bo baraye mu Bikunda naho kwanda naho baraye mu Bikunda kuko bari ku isani saba kuvuga ati abakuye bari bageze nangaho banatanga badusanzwe ugasanga tubipiyemo turi nk'abaturage birariye mu Bigunda. Oyehenga abaturage baraye mu Bigunda aho muri Rwanda naho ku mashuri bo bari no ku Mutobo baraye mu Bigunda no kugeza muri Saruki. Aho hari wazarenda ariko buriya hose ni muri wazarendo n'icyo magace ku Mutobo ahantu bitaga ikadahandwa naho bagiye bararamushamba abaturage tware. None se Ruki naho za Kadahandwa no ku Mutobo hari wazarendo ubwo buriya? Ubwo ko numva si cyo gicari kinini kandi nzi ko M23 agihozemo buriya iratuzi itarakigaruza cyo uko hitwa za Ruki nzi ko yari iri kuhagenzura. Nabo kuri mu Rwanda rwa M23 nabo bari kwitegura nabo itani sawa kumba rurambikanye bagakubitengera bakazirenda hepfo muri Ruki. Harya bya bishamba zabagamo biri hepfo yo yaza Gatoyi byo bishamba bagabo. Ubundi M23 yari yagiye kubata muri za Gikoma muri za Gwindi hasi kure hamwe na za Warikari. Rero babonye M23 hagira bafite abantu babwira gati M23 yipanze gute bagahita bazamuka mu buryo bwo kugotera abaturage babaje no kwiba. Kuko uburyo bari kugwana uburyo bagwanamo nta mbaraga bafite keretse kuza gusahura gusa. Ibyo bibye semaye babashe nibura kubicikana cyangwa nabyo babagosore mu rucaca. Kuko urabona abamanza b'abahamagara babwete ngo M23 iraje y'amakasike ari itungo riri kugenda bakoresha amaguru bakagenda. Bakarijyana aho nanjye bakarisega aho ngaho nicyo bimeze. Nyiracyo hagera akurikiye M23 ko M23 iri kugwana abaturage bagenda bayikurikiye basubira mu byabo. Wasanga itungo ryawe ukarifata. Oya nabariya nabiyo bari kurwana hari abaturage b'ibisambo babinyuma yabo bagenda babakurikiye bari gupiya bari gusahura. Oya dabana abaturage uko barabazendo byanditse imyenda z'abaturage. Bagenda basahura. Yes, bari bafashe n'ibyungu bakagenda basahura ariko nabo barabazendo bambaye tennis civil. Ubitaga aba volontaire.
hanyuma ejo hari sinzi niba nabonye video iri kugenda icyaracyara, sinzi niba naho wahageze. Nabonye habaye inama mu by'ukuri hara muri za Rubaya byo guhumuriza abaturage. Byagenze bite aho ngaho? Duha amakuru byari byifashe bite niba wabashe kuba wetendinga iyi nama? Administrateur yaje kwagera uri aho bihambwe. Ahumuriza abaturage arabwira ati uzi ko adafite ubwoba akore, kuko ufite ubwoba nta kintu yakwimarira. Uzi ko akunda M23 ari gutinya gukora kubera iki? Buriya bakeka ibyo abantu batekereza ntabwo ariko M23 ari bitekereza. Umuturage ashire yizane uri muri M23 akora akazi ke nagire n'ikibazo, naho iby'intambara y'ibiri biri kure binyongeye muri za iyo mu rugo yo turi nyine hari mu rugo hano turi. N'ubundi yari bahumuriza ababwira ati nta kibazo kabisa, abaturage bakora akazi kabo nta kibazo. Yego. Sasa sinzi rero niba wenda hari ikindi gishya kidasanzwe mbere yuko tukurekura kugira ngo tujye no mu zindi nkuru, niba iyo ngyo rwose biramutse neza, kuko nihagira impinduka ziba uraza kugenda n'ubundi duhamagara tujye ku murongo direct twumva uko bimeze. Impinduka zibazo bihari cyo nuko abantu bose bamenya wenda badukurika ganyo cyawe bakamenya ko uburengu Ventura yageze muri groupe yo mu Bugabo. Yageze muri groupe yo mu Bugabo kabisa, tuvugana uko araho yaraye ni muri Bugabo. Sawa, urakoze cyane, ubwo turasubira mu yandi masaha. Yes. Aha, mu Mutaramu rero mu by'ukuri Mutaramu wacu rwose uri hariya ku mirongo y'urugamba arimo uragenda atubwira dalili uko biramutse byifashe hariya rero ku mirongo y'urugamba. Birumvikana aho rero tugiye tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye. Ndagira ngo babwire ko rwose Wazalendo zakubititse hariya hantu, bahuye n'umuriro rwose w'ikibatsi, kandi murumva ko ni ibintu byakozwe mu gihe gito cyane. Izira rero nicyo bita imbaraga z'abamakaske, special force, abeza mu beza rwose. Navuga ko ubundi igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyakabaye cyubakiraho, bitabaye ibindi hatabayeho amashyari, bitabayeho kwikubira n'iki byose. Kaba bati nyamara iki igihe uyu mutwe waduhondaguriye iyi special yabo ntisanzwe tuyigendeyeho, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakomera ikaba makwi nayo ikaba rwose igisirikare kidasanzwe gikora byinshi bigiye bitandukanye. Ariko nyine bigendanye nuko nyine giseke dashaka kwikubira ubutegetsi n'iki byose, adashaka kurekura n'ibindi byinshi cyane babyihishe inyuma umuntu abatamenya. Nibyo bituma rero mu by'ukuri ibintu bigenda uko nguko. Reka no twakire n'ubundi tukundi murongo wa telefone, tubanze twakire na Vincent kugira ngo twinjire sasa no muri politike ndetse no muri diplomasi, turebe naho ngo bihagaze bite. Turebe OMS yamaze kugusesekara rwose cyangwa se yamaze kwitereka hariya Igoma, ivuga ko rwose ije guhangana n'iki kibazo cya Ebola. Hanyuma kandi uyu munsi nibwo ngo hagomba kuba n'inama karahabutaka igomba kuba hano Kinshasa, bemeze cyitwa referendum cyangwa se kugira ngo bemeze nyine byinshi. Tugiye kuza kugenda tubigaruka muri make, muraje mwumve uko ibintu bihagaze. Turaje rwose tugende tubigaruka gatanu kuri kagenzi kako. Aha, ku murongo wa telefone reka twakire Vincent kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Waramutse neza Vincent? Allo. Umeze neza Vincent? Waramutse neza? Aha, twagiye rero ngo haye ikaze muri aya makuru muri iki gitondo. Urakoze cyane Vincent, twihuse cyane, tayari na video ugomba guhitigeramo byihuse cyane. Ndagira ngo tugaruke kuri OMS ku munsi w'ejo. Igoma isa naho rwose yahagurukiye kugira ngo ibashe guhangana n'iki kibazo cy'indwara ya Ebola ikomeje kugenda ica ibintu hano muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nibyo abayobozi ba OMS itsinda ry'abantu batandukanye, ariko wewe bita Dr. Asia, yego, akaba ari umuyobozi w'agateganyo wa OMS muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yego, yasuye ibitero bikoterwa na AFM ko
azagera muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego. Ariko by'umwihariko yageze mu mujyi wa Goma abona abayobozi ba AFC harimo Colonel Nanga, harimo Dr. Kimwa, harimo Dr. Miti. Yego. By'umwihariko akaba yarazanye n'ibintu navuga nka bitatu. Icya mbere kwari ukungurana ibitekerezo n'abayobozi ba AFC babwira uburyo bakwiye kwirinda Ebola ndetse n'uburyo yabazaniye imiti. Yego. Ariko no gusaba abaturage nabo kubigira ibyabo byo kugira ngo bafatanye n'ubuyobozi bwa AFC bwa OMS kurwanya ikwirakwizwa ry'ibyorezo. Mu kiganiro yakoze rero nyuma y'uko amaze kuganira n'abayobozi ba AFC yagikoze ari kumwe na Frederick Niki, ariko Frederick Niki we ntacyo yigeze atangaza kuri icyo kiganiro yakoraga nyine atanga navuga ari na briefing y'ibyo bari baganiriye ndetse n'icyo OMS igamije. Yavuze yuko yaje muri Repubulika ya Demokarasi kugira ngo arebe uko icyorezo cya Ebola kimeze mu mujyi wa Goma ndetse no mu Majyaruguru, ariko arebe n'uko bimeze muri Kivu y'Amajyepfo. Avuga yuko intego zari zimwe ari ukuganira n'ubuyobozi bwa AFC uburyo bwo kwikubira kandi no kwita ku bacyanduye. Yego. Agaragaza yuko iki ari ugusaba abaturage gukurikiza amabwiriza ndetse n'ingamba zagiye zifatwa mu gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya Ebola. Ndetse no mu bice bya leta yuko azahagera naho akagira umusanzu atanga, yaba ari umusanzu w'imiti, yaba ari umusanzu w'inama z'ubuyobozi bw'ibitekerezo ndetse imuzanye birimo. Yego. Icyo yagaragaje gikomeye cyane yavuze yuko bahagaze ku byinshi kwizanyura ku kibuga cy'indege cy'i Kigali, ko yavuganye n'umuyobozi wa OMS mu Rwanda ko azabafasha none iyo bikorwa i Kigali igakomeza ikagera mu mujyi wa Goma. Mu byo yavuze nabyo yabivuzemo kuko ko iyo miti nayo itegereje ko imiti yavuze irabije none ikagera mu bice by'umujyi wa Goma kugira ngo itangwe yaba ari muri Kivu y'Amajyepfo yaba no muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego. Yavuze ko ari imiti igera muri tone zigera muri 6. Y'imiti gusa cyangwa buribwo harimo n'ibindi bifashisha mu bijyanye nyine n'ubuvuzi n'ibikoresho byose. Sorry? Byose bibarwa mu muti kuko ari ibintu bikora kwa muganga bagora mu muti. Kuko hasanga harimo ibipfuko, hasanga harimo udupfukamunwa, hasanga harimo sanitayiza. Ibyo byose bibarwa mu cyerekeranye n'imiti. Vise twari twabonye Kinshasa iri gushaka kugira iturufu iyi ndwara kugira ngo irebe ko yagera muri ibi bice biri kugenzurwa na M23. Iki si twavuga ko buriya M23 igitsinze neza yaciye ihacanye n'umucyo. Barakwiye kumenya kugira nuko ubutegetsi bwa Kinshasa bwabyemeje. Hari inama iherutse kuba ihuza ikigo cya Afurika gishinzwe kurwanya ibyorezo. Tedros Adhanom Ghebreyesus harimo n'intumwa za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo zasabye rero zasabaga yuko bakwiye gufatanya kugira ngo mu bice byose bya Kongo birimo icyorezo babashe kubigeramo. Yego. Cyari cyatumye minisitiri w'ubuzima basaba yuko yazafashwa akagera muri ibyo bice. Wowe rero bikorana na leta, noneho leta ikabona kuyemerera kujya mu bindi bice. Ntabwo yahaje ku busabe bwa AFC ngo basabe direct muri OMS noneho abone kuhaza. Kubera ko usanzwe uhagarariye OMS muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi afite icyicaro cy'Kinshasa, ahubwo AFC yabisabye leta yuko itakoresha kino cyorezo impamvu ya politiki yo gukumira abatuye muri bino bice AFC yafashe y'uko bagakwiye guhabwa ubufasha. Yarize yuko AFC yafataga ibipimo ikabyohereza i Kinshasa. Ibyo byose biri kwereka ko AFC yagaragazaga yuko ifite ubushobozi buke mu gupima iki cyorezo ko ikeneye ubufasha bwa leta. Leta rero ikunze muri iyo nama nyafurika ishinzwe kurwanya ibiza yabaye ndetse n'izindi zagiye ziba, niho yemeye yuko umuyobozi wa OMS muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ava mwa bino bice bikontorwa na AFC M23. Ntabwo AFC M23 yakakira umuntu ukorera komite mpuzamahanga ufite butabyemeye
kuko ntabwo bagirana amasezerano nta buryo bayasinyana. Leta niyo igena uko umuyobozi w'umuryango mpuzamahanga ugomba gukora muri Demokarasi ya Kongo aza mu bice bikomeye. Ariko vise na leta nayo ntabwo ifite ubushobozi bwo guhangana n'iyi ndwara usibye kudiringa gusa, wenda ikavuga iti muhagere, ntabwo ifite ntabyo. Oya, leta irabufite. Ugiye kuvuga ibyo waba wirengagije yuko Ebola yageze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu 1974, cyangwa ukaba wirengagije amagambo yatangajwe na Adeno Ghebreyesus yavuze ati yavuze yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku isi ariyo ya mbere ifite ubushobozi n'ubunararibonye bwo guhangana na Ebola kubera imyaka imaze nta kintu gihugu. Niba atari ukwikina nyine ubwo ni uko nyine. Ntabwo ari ukwikina kuko urebye guhera muri 1974 yabonetse bwa mbere, kandi bagaragaje ubufatika bwo kuyirwanya ndetse no gutuma kwirakwira ugereranyije n'ibindi byorezo. Kubera yuko ubundi iterekeranye n'ibyorezo n'ubwo ibyorezo bwa mbere n'icyorezo kibonetse mu gihugu bitakiza mu maboko y'umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima ku isi. Ibikorwa byose leta ibigiramo uruhare na 55%. Ibindi byose bijyanye bikorwa n'umuryango mpuzamahanga, ariko nyine byitwa igihugu. Aha, tuve kuri iyi nkuru rero, ubwo iyo ni diru nziza rwose, ibintu bisa no byatangiye kugenda bigira umurongo. Hanyuma vise imirwano abaye za Masisi ejo ngira ngo warabyumvishe, ntago wagize umwanya wo kugenda ubigarukaho ngo tubwire uko ubibona. Amakuru rwose araba ko ejo duce twishi M23 yatugaruje. Twinjire muri za Masisi uduhe amakuru ufite hano muri za Masisi. Nibyo, ni imirwano itaze kuko ni imirwano yari imaze hafi ibyumweru bigera muri bibiri hagati ya AFC Turwa na Wazalendo batangiye na FARDC. Yego, burya abantu benshi twabashe gutekereza yuko M23 yabaye kubona gombe nuko rwose yagiye yakwise n'ibiki yari ikuze umuntu yabona ko M23 byarangiraga kugera muri 18 muri teritwari ya Masisi. Wazalendo na FARDC bari bafite umutwe wa M23 babona ko ikirondo cya Rubavu kiri mu mazabira cyane ko n'ibyo mu mugoroba agateka k'Akanyaru. Yego, kabaye nk'akajya mu maboko ya Wazalendo, agateka kari mu birometero hagati ya 2 cyangwa 4 ugera ku kirondo cya Rubavu. Wazalendo yamaze kwigarurira, ariko ejo mu gihe kitarenze amasaha 10 M23 koresheje abarwanyi batabwarira amakasi na badusohoka bongeye guhangana bikomeye n'umutwe wa Wazalendo na FARDC. Babasha kwisubiza inyuma hafi mu birometero bigera muri hagati ya 20 na 25 uvuye ku kirondo cya Rubavu. Wazalendo baraje kubera yuko uduce twinshi kugera muri 12 yongeye kutwigarurira yari afite twose, harimo agace ka Gasenyi, harimo agace ka Bushira, harimo agace ka Bukumbiri, harimo agace ka Nkokwe, harimo agace ka Runigi, harimo agace ka Karunga, Kigano, Miruta, Musheberi, Kabuta ndetse na Kanyaru. Na tubiri ASM Rwanda kwambuye Wazalendo nyine na FARDC. Ubu ngubu amakuru twahabwaga nuko ubu ngubu Wazalendo na FARDC zikungiye hagati y'ibirometero 20 na 25 mu bice ubona biri kurorwa. Aha, nabyo ni byiza kabisa, urumva ko ibintu ni fresh. Hanyuma Kinshasa ariko ngo uyu munsi ngo hateganyijwe inama yo kwemeza yo kwemeza mu by'ukuri umushinga w'itegeko ryo gukora referendum. Byifashe bitebyo? Nibyo, mu minsi yashize niho uwo mushinga w'itegeko wageze mu nteko ishinga amategeko. Abantu benshi nyine batangira kurwanya bavuga yuko umushinga wo guhindura itegeko utagakwiriye kubera ko ugamije kugira ngo Tshisekedi abone manda ya 3. Yego, ariko ntabwo byakuyeho yuko uwo mushinga w'indi ishinga amategeko wamaze kugezwamo, abaturage batangira
uganiraho abandi batangira gukora imyigaragambyo batari babifitiye. Ubwo rero hatangajwe ko umushinga w'itegeko uza kugezwa mu nteko y'amategeko noneho ukemezwa. Amara kwemezwa yuko referandumu igomba kuzabaho ikirute n'ubw'ubwo bwose ariko icyamaze kugaragara nuko ugomba kwemeza bitewe twaje kubona iseke dafite muri nshinga amategeko ndetse n'ibyagiye bigaragara mu bihe bitandukanye. Aha, ubwo reka dutegereze turebe uko biraza kugenda. None turebe ko baraza kubyemeza. Ntabwo babura kubyemeza n'ibitenda gusa ni ugutambuka ikikitange kuko urebye imyigaragambyo yabaye harimo igitange kidafite muri nshinga amategeko. Iki nta kirimo kigoye cyane rwose. Umutima w'itegeko guhindura itegeko nshinga no gukora referandumu byo gutambuka n'ibintu byoroshye cyane. Aka kanya avuga yuko ubutegetsi bwa Kinshasa bwemeje yuko AFM yarashe ikibuga cya Kitangani. Ubutegetsi bwa Kinshasa burabyemeje? Bwabyemeje. Vetura yo nta kintu iratangaza. Vetura nta kiravuga ariko n'uca abana kuri. Yakibaruye nyine. None niba yakibaruye baraja hehe? Niba bari guturutsaho ibitero bari kubigaba mu bice iri kugenzura, hari urugamba barimo, byari kugenda bite? Bibaho nyine buriya nabo iyo ukomeze hari ukuntu bajya bavuga mu kinyarwanda kitari cyiza ngo wiruka ukayimara ubwoba. Aha, Vise tubwire rero, ejo wamenye ko muri Rubaya habaye inama? Ejo habaye inama nyuma y'uko M23 navuga igihugu ku ntego yo kwirukana AFM abaparemo ndetse na FARDC mu bice bitandukanye. Yego. Rero umuyobozi wa Matisi ni Emmanuel Ndizeye Rutebuka. Mu izina rya guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ari kumwe n'abandi bantu batandukanye. Baje muri Rubaya muri Perefegitura ya Barongo. Baganira n'abaturage, baganira n'abantu ku dusantere dutandukanye, bagira mu masoko, agenda areba uko isoko rimeze, aho abaturage bakora yuko bakwiye kubaka ubumwe, bakwiye kumvira ubuyobozi, bakwizanya yuko umutekano hari kandi ibyabaga byose ko ubutegetsi bukomeje gukontorora umutekano ndetse no kwishyura ukwizana kw'abaturage. Yasabye abaturage bigera muri 5 cya mbere, yabasabye ko bakwiye gukomeza gukurikiza amabwiriza yo kwirinda virusi itera Ebola. Ibyo byarabasabye n'ubundi bagiye kubigarukaho byerekeranye n'ubuzima. Icya kabiri ikintu yabasabye gikomeye ni ugukora. Icya gatatu yabasabye kunga ubumwe kandi no kumvira ubuyobozi. Icya kane basaba kwirinda ibihuha. Kwirinda ibihuha birimo bitangazwa ati n'ubu gutangaza yuko Rubaya yamaze gufatwa na Wazalendo. Ariko ndabasaba kwirinda ibihuha. Icya gatanu yabasabye yuko bakwiye gukorana n'inzego z'umutekano ndetse n'iz'ubuyobozi kugira ngo babashe kugera ku mahoro n'umutekano birambye mu bice AFM irimo cyane. Ariko kino gice cya Masisi nk'igice cyari cyagaragajwe ko Wazalendo na FARDC bamaze kukigarura. Ibyo yabasabye asura n'isoko areba uko ibicuruzwa biri kugurishwa, uko ubucuruzi bumeze. Ubona yuko yari agamije kubahumuriza no gukura ibihuha byagiye bitandukanye mu bitandukanye. Aha, ngayo rero nguko uko ibintu byari byifashe ku munsi w'ejo. Vise Ituri abarwayi ba Ebola babuze ubarengera cyangwa se kirengera. Byifashe bite iby'abarwayi? Ebola ikomeje guca ibintu mu bice bya Ituri kuko hagenda hakomeza hagaragara abantu benshi batandukanye, ariko hakagaragaramo n'ibindi bibazo. Harimo abari gutato, harimo abafite ibibazo nko ku bitaro bya Nyakunde muri Teritwari ya muri provinsi ya Ituri. Abenshi rero bagiye babura ibyo kurya, abandi bari mu tato, abandi bakabura imiti. Biravuga yuko leta
itari kubitaho mu buryo bufatika, ku buryo abenshi bari kujya banahitamo gucika kubera ko ubuzima bubayemo bukomeye, babuze imiti, babura ibiribwa, babura n'ibindi bintu byose byabafasha kugira ngo babashe kugera ku ntego yabo yo kwirinda iki cyorezo. Akaba ariyo mpamvu benshi bari kujya bacika, biragaragazwa n'abantu bari mu kaga rero gakomeye karenza k'indwara barimo, ahubwo indi mibereho itandukanye kubera uburyo bagiye bashyira muri abizi ko abenshi bagiye bashyirwa mu kato, ariko iyo ushyizwe mu kato ubundi leta niba ikwiye kukugaburira. Abenshi rero ntabwo babona ibyo kurya ku buryo bahitamo no gutoroka, bigatuma banduzwa n'abantu. Andi makuru ngo moto ziva Butembo zijya Rucuro n'iziva Rucuro zijya Butembo zahagaritswe. Byagenze bite kugira ngo zihagarikwe? Ni itangazo ryasohowe na AFM Ventura ntihagarika nyine ingendo ziva mu gice bita Granoro buriya za Ituri n'ibyo bice bya Butembo, ndetse n'iziriya ntara zegereye Ituri ndetse na za Copo. Kinshasa rero ikimara kubona yuko indwara ya Ebola yavutse, ntabwo bigeze bafata icyemezo cy'uko bahagarika zino ngendo, ahubwo bazituyeho. Rero ASM Ventura mu itangazo yise itangazo rya leta nimero 41 yasohoye ku itariki 26 z'ukwezi kwa 5 2026 ubwo n'ejo, yahagaritse ingendo ziva Grano ndetse ziza muri teritwari ya Rucuru, ubwo ni Butembo na Beni. Iravuga ati nta moto yongeye kwemererwa gutwara umuntu ava mwa kino gice cya Beni na Butembo ava mwa kino gice ntabwo gikontororwa na AFM Ventura cya Rucuru. Ariko bafata icyemezo bavuga yuko imitwaro yo byemewe, umuntu yazana moto akazana imitwaro, ibyo kurya ndetse n'ibindi bikaba byakinjira mu gice cya Rucuru. Ikindi avuga yuko amabutike, abakora ibikorwa by'ubucuruzi, n'itara, ibikoresho runaka bijyanye n'amashanyarazi n'ibindi bakwiye kwita mu kurwanya Ebola. Urabizi yuko butiki umuntu ashobora kuza urujya n'uruza rugatuma abantu bandura, abacuruzi batandukanye, abakora ibintu byerekeranye n'amashanyarazi nabo barizi ko bashobora kuva mu gace bagaruka bava mu gace n'ahandi bakaza. Ati nabo bakwiye gushyiraho ingamba zifatika. Basabwe yuko hashyirwaho uburyo bwo gukaraba, buri twita mu Kinyarwanda za kandagira ukarabe. Basaba yuko bakwiye uburyo bwo gukaraba ndetse no ku nsengero babisabwe. Basaba yuko bakwiye gukora uburyo bwose bukumira iki cyorezo, bakaraba intoki buri gihe, birinda gukoranaho ndetse banagenzura yuko isuku yubahirizwa. N'itangazo ryatanzwe n'uwita Ephraim Kabasha na administrateur wa teritwari ya Rucuru, ashyiraho izi ngamba. Rero ikivuzwe ibivuga ubu ngubu byo nuko nta modoka ishobora gutwara abantu mu bice bya Rucuru, ibyo mu bice bya Grano, Beni na Butembo. Nta na moto yatwara umuntu urenze umwe ibyo mwa bino bice. Cyakoze ibiribwa byo bitahaza. Ya sinzira niba hari izindi update ufite mbere yuko tukurekura ubanze nazo uzitugezeho. Icyo mbona ni umwe mu banyepolitike n'ubundi wari uzwi hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wafunzwe, mu witwa Darinabe Miringanyo Imana. Ibyo rero mu masaha 47 yari amaze gufatwa, ubu ngubu afungiye muri diyapu nk'uko bivugwa, ndetse na video twabonye ishyirwa ku mbuga nkoranyambaga twabonye afatwa. Rero kubera amagambo yari yavuze avuga yuko ngo Perezida Paul Kagame akomoka ku bantu bo mu bwoko bw'abanyekongo nk'uko yari yabivuze. Iyo video rero yatumye bahita bamufata, ubu ngubu arafunze. Bari bamwise yuko Paul Kagame akomoka mu bwoko bw'abantu. Ubu yafunzwe nk'uko tubona mukora bivuga. Ya urakoze cyane Vincent. Urakoze cyane nawe. Nguko rero twari turi muri update na makuru yo muri iki gitondo, inkuru yacu ya mbere yo ku itariki rero 10/27. Ubwo turaza gusubira mu yandi masaha, mukomeze munogerwe na gahunda za Eugene Official. Turabakunda cyane, mwakoze kubana natwe. Ciao.